reka ntangire mbasuhuza kandi mbifuriza ibyiza byose mvajuru. Ni isomo rihambaye kumenya ko kurya neza atari ukurya ifiriti, umureti, inyama n'ibindi byo kurya byokojwe muri rubanda kubw'ubujiji n'ubusirimu. Biratangaje kumva ko kumenya neza iby'imirire, science of food and nutrition, ari iby'agaciro gahambaye kuruta kumenya igifaransa cyangwa imibare. Maze igihe gito yamenye yuko gutuma umwibone gutunganya ari nko gutuma umusazi mu mishyikirano ishaka amahoro, gutuma umunebwe gucungura igihe ari nko gutuma indembe mu ntambara, gutuma insesaguzi gutegera kazaza ejo ari nko kubika amazi mu gitobotse, guhuruga umusore n'inkumi batazi inshingano ari nko guha impumyi kuyobora imodoka cyangwa ubwato, guha umusore n'inkumi inshingano yo kurera umwana batazi guteka ni nko guha incuke kuyobora imirimo y'ibitaro. Kurya neza ntibisuzumirwa mu karere ko mu majyaruguru y'inzira zigogora, ndavuga mu rurimi, ahubwo bisuzumirwa mu busitani bwiza bw'ubumenyi bw'iby'imirire. Kurya ibyo kurya byujuje iby'umubiri ukeneye niko kurya neza. Umubiri ukeneye byitwa proteyine, ari byo inyubakamubiri. Ukeneye byitwa vitamine, ari byo intungamubiri. Ukeneye ibyitwa minerals, ari byo imyunyungugu. Ikeneye ibyitwa carbohydrates cyangwa se glycerides, ni ubwoko bw'ibinyamasukari bikomoka mu byo turya. Ukeneye n'ibyitwa lipids and fats, ni ubwoko bw'ibinyamavuta bikenewe mu mubiri, ariko nabyo bikaba birimo amatsinda. Hari ibyitwa saturated fats, monosaturated fats na polysaturated fats. Nanone umubiri ukaba ukeneye ibyitwa fibers. Fibers ni ibikatsi, hari n'ababyita ururenda, ni bituma umuntu atarwara constipation cyangwa se birinda umuntu impatwe ndetse na za hemoroide, bituma ibyo kurya bigenda neza mu mara, ndetse umuntu agakenera amazi ku kigero cyo hejuru. Iyo umuntu ariye ibigizwe n'ibi, umuntu abariye neza. Imbuto zitwa chia seeds zikungahaye hafi kuri ibi ngibi byose tumaze gutondagura. Chia seeds ni igihingwa gifite amamuko ya kera mu bihugu bya Mexico, United Mexican States na Guatemala. Ibihugu byombi bihanye imbibi biherereye mu majyepfo y'umubumbe wa Amerika y'Amajyaruguru. Chia seeds contain a large amount of fiber and omega-3 fatty acids, plenty of high quality proteins and several essential minerals and antioxidants. Ati chia seeds zikungahaye ku rwego rwo hejuru ku byitwa fibre, ku byitwa omega 3, ni ubwoko bw'ibikenewe mu mubiri byo mu bwoko bw'amavuta, inyubaka mubiri nziza cyane, kandi zikaba zikungahaye ku myunyungugu ndetse n'ibigwanya umugesi, ni bitera kanseri. Mu magarama 28 ya chia seeds hapfuritswemo kalori 138, ni ibivumbikisho. Ubiburungushurishije umunzane w'ubumenyi wasangamo 6% by'amazi, purusa 46% bya carbohydrates, muri byo 83% bikaba bigizwe na fibre, 34% bikaba bikungahaye no ku byitwa fats, naho proteine akaba ari 19%. Mu magarama 100 ya chia seeds haboneka ibyangombwa mu mirire bikurikira, harimo kalori 480, amazi ni 6%, proteine ni 16% z'amagarama, carbohydrates ni amagarama 42.5, naho isukari ni amagarama 0, bishatse kuvuga ko chia seeds zirinda kandi kagwanya za diabete. Fibers byitwa fibre na magarama 38.4, naho ibyitwa fats na magarama 37.7. Ibyo byose bituma chia seeds zigira umumaro ukurikira ku mubiri wa mwene muntu. Chia seeds zifasha mu igogora, ituma habaho gutakaza ibiro, ivura kandi karinda imitsi, cleanses the colon, yeza kandi gasukura mu mara, high in antioxidants, ikungahaye mu bigwanya umugese, igwanya kanseri ku rwego rwo hejuru. Chia seeds is the superfood for brain and heart, nibyo kujya kabuhariwe by'ubwonko ndetse n'umutima. Strengthens the immune system, byongerera imbaraga ubudahangarwa bw'umubiri. Healthy skin, hair and nails,
bifasha uruhu umusatsi n'inzara, normalizes blood sugar levels, bishyira ku rugero rwiza amasukari, increases energy and stamina, byongera imbaraga n'akanyabugabo, maintain healthy bones and teeth, bifasha amenyo ndetse n'amagufa, fights against cancer kandi bikarwanya cancer. Iyo chia seeds rero murumva yuko ifitiye umubiri akamaro ku rwego rwo hejuru. Ibi byo bikwiye kwitabwaho. Byari bisanzwe bizwi yuko amata akungahaye kuri calcium, ariko calcium iboneka muri chia seeds ikubye gatanu calcium iboneka mu mata. Byari bisanzwe bizwi yuko orange, amatunda y'amacunga akungahaye kuri vitamin C, ariko vitamin C iboneka muri chia seeds ikubye inshuro zirindwi iboneka mu macunga no mu ndimu. Byari bisanzwe bizwi yuko spinach za epinari zikungahaye ku butare, iron cyangwa se fer iboneka muri chia seeds kubye gatatu butare buboneka muri epinari. Byari bisanzwe bizwi yuko imineke ikungahaye kuri potassium, ariko potassium iboneka muri chia seeds ikubye gatatu iboneka mu mineke. Biratangaje kandi kumva ko muri chia seeds harimo ubwoko bw'inyubaka mubiri zitwa omega 3 zikubye inshuro 8 zose ziboneka mu mafi salmons. Chia seeds zikoreshwa mu buryo bwinshi kandi butandukanye. Hari ugufata ikiyiko kimwe cy'imbuto za chia seeds ukagishyira mu mazi y'akazuyazi ugategereza iminota 10 hanyuma ugatangira ukanywa. Washyira mu isosi bikagenda gucyo, washyira mu byo kurya birimo amazi bikagenda gucyo ihita yonga, hanyuma ibyo byiza bikagirira umubiri umumaro. Si urwitwazo kuba utarayibona. Kuba uyize ariko ukaba utarayinjiza mu mubiri wawe ni ubugwari bufitanye imikoranire ya hafi n'ubujiji. Yewe n'utazi aho ibarizwa wahamagara uwo wayumvanye akakurangiraho kugira ngo uhombe ibyiza bya chia seeds. Ndira nkunda Jacques.